Official ku buzima mu ngwanyu Iradukunda Jiva. Hashize igihe kinini cyane tuvuga ati Morex Kids iri kwereka Danny Dollar ko nyine ibyo kwivumbura ari ibintu bitari byiza cyane. Tuvuga ati Danny Dollar wakoze amakosa, umuntu kuva muri Morex Kids ni amakosa akomeye cyane nyine. Buri muntu wese ari kumushinja kuvuga ati sha Danny Dollar, abandi bana bageze kure, bagiye Katari, baracyari gukora ingendo nyinshi cyane, gusa wowe uri mu Rwanda no kwiga sinzi ko ugishobora kwiga nyine. Ni ibyo bintu nk'ibyo by'abantu benshi bari kugenda bavuga Danny Dollar warahemutse, wakoze ubugoryi. Abantu nawe urabizi nyine ukuntu bagenda bavuga. Gusa ndajya mbabwiye ko muri aka kanya uyu mwana bita Danny Dollar, ya ndirimbo yasohoye bita Amashimwe, niyo ndirimbo amaze gusohora mu gihe cy'inuza cy'ukwezi gusa, ni indirimbo imaze kuba ifite views 330,000. Izo views ni nyinshi cyane, bahungu banjye cyangwa se bakobwa banjye. Views 330,000 ni views nyinshi cyane. Noneho reka tuba turetse views, wenda ibyo bizagenda bizamuka, kuko ntabwo ari indirimbo ya mbere akoze, kuko ugiye kureba indirimbo yakoze bwa mbere usanga akoze zifite views nyinshi cyane. Reba nk'iyi ngiyi yahereyeho bwa mbere, ya yindi ngo nabona ifite views 242,000. Urumva ko mu gihe cy'amezi 4, kandi iri isigira views 300,000 mu gihe cy'ukwezi kumwe. Iyi ngiyi bombe yasohoye ya kabiri nayo ifite views 521,000. Ha, izi ni views nyinshi cyane bro. Bishatse kuvuga ko abantu benshi bakurikirana muri Rex Kids cyangwa se bakunda muri Rex Kids, abenshi kimwe cya kabiri cy'abakunda muri Rex Kids, ntabwo cya kimwe cya kabiri, byuza nka kimwe cya gatanu, bose bemera uyu mwana bita Danny Dollar. Uyu mwana rero bita Danny Dollar, dore n'indirimbo yasohoye ejo bundi bita Amashimwe, muri kureba ko nyine ari views 330,000. Noneho reka tuba tuvuye ku ma views, tujye kuri subscribe. Ubundi subscribe, nimva subscribe ni ikintu cyari gikomeye cyane bro. Kugira ngo uzabone subscribe byibuze 10,000, haha, uba wavuze warize, uri umuntu nyine uzwi cyane, ufite content ifatika. Dore uyu mwana rero nk'uko bari kureba ngo afite subscribe 69,700. Izo ni sub nyinshi bro, izo ni sub, ni sub, ahaha, izo ni sub nyinshi cyane nyine. Nawe uri kubyumva. Nuba ugira ngo ndikubeshya, urebe n'aba bantu uzi cyane, babandi nyine uzi baba content creator, urahita ubona ko uyu mwana ari hejuru cyane. Uyu mwana rero ni Danny Dollar. Gusa ntabwo twahita twirengagiza iyi ndirimbo ya Naomi. Turebe ubundi se Danny Dollar izi cyangwa se izi views afite ni nyinshi koko? Ikintu kivuga ko izi views ari nyinshi rero, reba iriya ndirimbo ya Shakespeare Foundation, yaje noneho ku izina rya Shakespeare Foundation feat Naomi Girls, Star Girl Naomi, ya yindi bita Only One. Iyi ndirimbo reba, si nayo imaze ibyumweru hafi 4, ibyumweru 4 bigiye kucira nyine, ariko byo ntabwo birasha, ni nka 3 n'iminsi ingahe bigiye kuzuza ukwezi. Dore iyi ndirimbo ifite views 231,000, mu gihe iriya ya Danny Dollar yujuje ukwezi yo ifite views 330,000. Izi ni views nyinshi cyane, kandi urabizi ko Shakespeare Foundation yakurikiranwa cyane. Afite subscribe zigera mu 900,000 na agiye kuzuza subscribe miliyoni. Numva ko uyu mwana rero Danny Dollar, ku subscribers bakeya biwe, afite fame cyangwa se afite views nyinshi cyane. Uyu mwana rero Danny Dollar, ubutumire korali Nihakore ibarizwa mu itorero rya ADEPR Nyarugenge. Tunejejwe no kubatumira mu giterane Nimuze Turamye Uwiteka, tariki ya 24 z'ukwa 12 2025, kuva saa 1 kugeza saa 10, ndetse no mu gitaramo cya Noheli kuva saa 11 kugeza saa 6 kuri ADEPR Nyarugenge. Muri icyo giterane tuzaba turi kumwe na korali Agape ndetse na korali Shalom. Ni korali zikomeye cyane mu Rwanda, murazizi cyane nyine, zo mu itorero rya Nyarugenge, ndetse n'abigisha beza bazatugezaho ijambo ry'Imana. Kubana namwe bizatubera umugisha. Tuboneyeho kubifuriza Noheli nziza n'umwaka mushya muhire wa 2026. For more information cyangwa se ukeneye ibindi byinshi cyane, wahamagara iyi nimero uri kureba aha ngaha ya Muneza nde? Muneza Emmanuel, ariwe perezida w'iyi korali Nyakore, cyangwa se ugahamagara uyu Bwenge Bright, umubitsi wa korali Nyakore. Muzaze mubane natwe. Nimba ukunda gusenga, nimba ufite ikibazo cy'itiki, njyewe nemereye kugurira abantu, nemeye gutegera abantu babiri, abantu babiri ba mbere, nemeye kubategera aya mafaranga. Iyo ubona rero izi views n'aya ma subscribe byiyongera, haba n'amafaranga yo kugenda yiyongera rero. Kandi YouTube ziriya mbuga n'imbuga zihemba amafaranga atari munsi ya miliyoni, kandi umwana nk'uyu nguyu yatangiye gukabakaba miliyoni zingahe aba yagiye rero. Ubwo rero ntabwo twavuga ati kuva muri Morex Kids kwa Danny Dollar ngo ni ubugoryi. Oya, ni umwana wifashe ibintu abitekerezaho, areba icyiza n'ikibi. Ngo aha ngaha imyaka afite azi gutandukanya icyiza n'ikibi, abona ko biriya nyine aribyo byiza. Ahubwo twebwe ikintu twagombye gukora nk'abantu nyine batari. Batarya ruswa cyangwa se batagenda ku byo nta nubwo tuzi ikintu icyatumye Danny Dollar ava muri Marox Kids. Nimba utakizi rero, nawe tumushyigikire, tukora subscribe, twumva ibihangano bye, tumushyigikira man. Hari n'ukuntu bamukandira akanyenyeri, usibye ko adakunda gutanga nimero ziwe. Gusa uno mwana witwa Danny Dollar tumushyigikire. Kuza ukareba video y'umuntu ukigendera, nta kintu bimaze man. Kora subscribe aho ngaho nyine kuri YouTube channel ya Danny Dollar, nurangiza uze n'aha ngaha kuri YouTube channel yanjye, byibuze ukore subscribe. Gusa ndanabashimira cyane, by the way, abantu mukomeze gukora subscribe kuri YouTube channel ya Nyaro Official, ndabashimira cyane. Niwa muhungu wa Nyadukunda Jiva rero, Danny Dollar tumushyigikire. Simbabwiye ngo Morex Kids muyange, oya, nabo tubashyigikire. Gusa twibuke na Danny Dollar ko ari umwana wabayemo, uri umubyeyi ahora ari umubyeyi buri gihe cyose. Na Morex Kids ntabwo izakora ikiganiro ivuga ati Danny Dollar ngo twaramwemeje, ngo yagiye, oya, baramwubaha cyane nawe akabuba. Ndabakunda cyane, niwa muhungu wa Nyadukunda Jiva. Ciao ciao.